ni ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri gasoko media TV uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda abanyarwandakazi murabizi neza ko mbakunda kandi mbahoza ku mutima ndi mundirira ahangaha utuntu twanya hari ikintu kimwe ngi ngi irango tuganire tukirebere mu mbonerahamwe ejo bundi ubonye uwitwa deben cyangwa se umugisha benjamen yarakoze ikiganiro kuri twita ahantu gutya arimo arasobanura konfiti iri hagati ye na bruce melody ndetse aza gutangamo isomo ryiza cyane ryiwe nanakunze avuga ko bigoye cyane kuba abahanzi nyarwanda bakorera hamwe ariko nanone avuga ko yifuza ko ibyo bintu byabaho ni ibintu byiza cyane nta n'umuntu utabyifuza ariko nanone akaruhwa kompetisiyo ni keza cyane nanone buriya twebwe njyewe n'ibyibuka kera tukiga muri muri pirimeri na segonderi umunyeshuri wabaguha wa mbere n'umunyeshuri wabaguha wa kabiri nta na rimwe bigeze bicara ahantu hamwe ngo barimo barasobanurirana kandi byafashaga kuba n'ubundi bakomeza gukompeta mu buryo bukomeye cyane nta na rimwe nigeze mbona wenda bahanganye byo kubona ngo bararwana cyangwa se baratukana cyangwa se barangishanya umwe akangisha undi muntu ku bandi ntibyigezeho ibeho na rimwe kompetisiyo ahantu hose ahantu hose biba bikwiye ko kompetisiyo ibaho impamvu rero inzanya ahangaha kugira ngo wenda nange nganire kuri kino kintu ni ikijyanye n'abantu babiri yego gemu barimo barayishyushya ubwo debeni nawe yatangiye kuvuga n'isawa cyane ngira ngo murabizi melodie we rwose ni umuhungu w'i kanombe kuvuga ni ibintu bye ariko debeni ntabwo kuvuga byari ibintu bye kuva rero bamatangiye kumuzana muri ibi bintu byo kuba yazana ku ma yutubica n'akavuga njye kurya rero ku giti cyanjye birashimishije cyane ariko ikintu kimwe ngewe nabonye bonyine kitari cyiza abanyamakuru ndetse n'abandi bantu bafite icyo babyungukiramo bashaka gukriyetinga barashaka gukreatinga urwango ruhoraho rw'aba bagabo babiri bruce melody ndetse na the ben urumva kubera ko twebwe wenyine ba yutuber dufite inyungu runaka twishakira za viyuzi twishakira maramuko biragoye cyane kuba ino kontenti ya debeni na bruce melody itwaye irekura ndimo ndavuga nanjye nishyizemo kuko urumva nanjye byahise bituma muporofita nyine kugira ngo uziho umunsi nze kuza kubona ibyo mvuga ino kontenti yo kugira ngo tuyirekure byo biragoye cyane ni kontenti ishobora kuzahoraho ariko twongere turebere hamwe n'ubwo wenda twebwe turimo turayiprofitiramo ariko hari abahanzi turimo turica amazina yabo hari abahanzi turi gushaka gukereyetingamo ikintu cy'urwango rweruye ku buryo bashobora no kubaho badashobora guhura ngo bahuze badashobora kuba bahurira kuri siteji imwe nicyo kintu abakora ku mbuga nkoranyambaga abanyamakuru bashaka gukureyetinga sinzi nimba mwebwe wenda namwe murebera mu mbonerahamwe nanjye ndeberamo iki kintu ni ikintu kibi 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 cyane gishobora gutuma havukamo ikindi kintu kitari cyiza umuntu wese ushobora kuba azi amateka igihugu cyacu cyaciyemo ntago yakwishimira k'uyu urwango ndetse no gushishikariza abantu kuba baguma muri bifu ubundi bifu yamaze kuba continue igakomeza bigakomeza hatangira kugenda hazamo n'ibindi bintu ye urumva aho ngaho hari abantu bari kujura role ya katalizeri ngira ngo wenda abantu mwiza shimi mwe bwemvuze katarizeri muhitamo ubyumva cyane akamaro ka katarizeri muri reaction runaka murakaza hano hari abanyamakuru bashaka role ya katarizeri ariko bagendereye guhaza ibifu byanyu badashaka kureba ngo umuntu bita debeni ni imvuga bino bintu bituma ngewe mbona viyuze ariko se we biraza kumugiraho iyi mpagite ese murabona debeni cyangwa burushe merodi ari abantu bo kujya bahora kuri izi mbuga nkoranyambaga bohereza ibiyodiyo nka biriya mwumvise biri guhabaza kwisobanura umunsi ku wundi bavuga ibintu bimwe reka runini bahereze urundi urugero kera habangaho kompetisiyo ya medina de ben yari kompetisiyo rwose yeruye yeruye nubwo bari inshuti nubwo bagenderaga nubwo bageraga gute ariko barakompetaga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi umwe yasoraga indirimbo ku wa gatanu uri ku wa gatandatu utaha akazahita asohora indirimbo ariko impamvu abantu batigeze babasha kubateranya ni uko bagaragaraga ko bari kiroze umwe akaririmba indirimbo y'undi umwe bamubaza kuwundi agahita amuha de hizi mayibarada ariko ku kijyanye na burusu merodi na debeni aha hantu mugira muhitondere bebe ashobora kuza akabisobanura mu buryo bwe buri wese umwere kuza akabisobanura mu buryo bwe ariko haza umunyamakuru wishakira views za YouTube cyangwa se wishakira attention ye Ibi nakorera inkuru mana nyagasa hari nk'inkuru numva kuri aba bagabo nayumve ino nkuru nkahita ngenda ahantu mu musarane akaba ariho nshirirame kuteri mu matwi nkayumva neza nitonze kugira ngo bakururateshereke ndetse banakore n'inkuru nkuru cyangwa se n'inkuru ndende kuri aba bagabo urumva inkuru niyaga ku iboni umuntu yahamagaye undi ati ngwino tubonane bamaze kubonana undahugira muri undahugira muri playstation ntibabasha kubona uko bakora porojection barataha ntabwo ari ibintu bya bigd ku buryo abantu wenda bakomeza kubyaza umusaruro bikavugwa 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 uwo byabayeho yaraje arabivuga birarangira undi nawe araza arabisobanura birarangira ariko ku kibi gikomeza kandi ubusobanuro bwara butangwa Banyarwanda abanyarwandakazi mu mbabarire mwensisite kuri kano kantu kuki hagikomezwaho inkuru z'ikontiniuweli kandi ubusobanuro bwara bamaze gutangwa hari indirimbo nyinshi cyane zirimo zirasohoka maginga aya ngaya guteranurese asohoye indirimbo budasohoye indirimbo hamwe na ba eshi keveni ntabwo abantu bashaka kuvuga kuri izo ndirimbo abantu bajya bashaka kuvuga kuri nkuru ya burusse merodi ni inkuru ya debeni kuko ni zo zirimo zirinjiza noneho bakanaziprofitiramo kuba urwango ukabona umuntu arabyutse arateruye turumbukije aho yari ari agahita aza akavuga n'ibyo avuga ngewe rwose singe kuba bishya ubu bunyamakuru bwa yutube buzakora ibara rikomeye cyane ibintu bitangira gake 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 ariko hari igihe kizagera banyarwanda Abanyarwandakazi ibi bintu birimo birakorwa kuri izi mbuga nkoranyambaga byo guteranya abantu byo gukomeza gukataliza bikazavamo ikintu gikomeye cyane kandi kibi ndabivuze uyu munsi wa none n'ikindi gihe nshobora kuzagera aho ngaho nkabisubiramo ariko mumenye ko bino bintu ni ibintu bibi cyane ni ibintu bibi cyane mubimenye mubimenye mubimenya ariko mwabuze izindi nkuru mujye mubabara mugeze ukure babuze izindi nkuru inkuru zirahari nyinshi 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 cyane abantu bagakwiye kuvugaho sinzi impamvu inkuru ya ben n'inkuru ya bruce melodie abantu bakomeza kuyibandaho cyane the ben yakakwiye kuba yibereye mu kwezi kwe kwa buki the ben yakagombye kuba aho hamwe na famiye ariko abantu baracyakomeza kumuzana mu matiyo debeni wanjye ntiyiziye byaranantunguye ngewe kumva iriya odiyo ni ukuri kwimana pe simba benshi byaranantunguye kumva iriya odiyo bigaragaze rero iki bigaragaze ko kuva debeni yageraho agereho gufata odiyo nk'iri yo gutanga ubwisobanuro na none kandi amaze iminsi n'ubundi abutanze umenye ko ibintu byatangiye gufatira intera ibintu birimo biramutusha mu buryo bukomeye ngira ngo umwana na byo umuhungu yavuze amubaye cyane ashaka pisi avuga ati rwose ibi bintu mugire murebe ukuntu mwabihinduye mugire murebe ukuntu mwabikora mwakabyara mwakabyara kuko mwakihanganye aba bahungu babiri mukabaha amahoro bakikorera akazi kabo k'umuziki ari cyo twabakundiye tukabakura mu matela tukabakura mu bintu byo gutuma habaho ibintu by'umwihirya ahandi n'ibindi byose uzi ko buri muntu wese abantu ngewe duhura nabo bakuze batazi n'ibya shopu izi n'ibyo bakunda guhita bambaza kuko wenda bazi ko ngewe nshobora kuba nzi ibyaba bahungu kuko ubu zari abantu b'abahungu bange ni ubwenda bw'abatari purawudi yabyo ariko abantu iyo biba bimbaje nanjye mbona uko mbisobanura nk'aho ugataha n'ibintu by'abahanzi urumva iyo bigeze aho dutangira kujya tuvuga ngo ni ibintu by'abahanzi bihita bitangira kuba byatuma umuntu adiminenwa nk'umuhanzi akamufata nk'ingegera n'utubabarire rwose n'utubabarire nk'abanyamakuru umwe aba bahungu babiri bo ntan'icyumba mbabwira ngo batuba oya bakomeze bakora akazi kabo ariko abanyamakuru bose baza YouTube mushaka views mushaka kwibonekeza mutuba baririre bano bahungu rwose mutabateramo ikintu cy'umwirijyane mutabateramo urwango ariko mwagiye mwihangana mw'abantu umwe debeni yigeze no kubivugaho rimwe avuga bamubajije ku bijyanye na brussel melody n'ibiti byose ndetse n'ibyirirwa bivugwa ku mbuga nkora nyambaga icyo gihe yari ubwisobanuro yavuze ko tugendeye ku mateka yaranze igihugu cyacu ntago hagakwiye kubaho ikintu gishobora kuba cyabateranya kandi koko nibyo nibyo ni ukwenda abantu bahita bashaka guhita babizana ngo the ben ngo yavuze ngo arengerera ngo buriya ngashaka guhita bizanamo ngo ibintu ngo bya politiki no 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 umunyarwanda wese uzi neza amateka yaranze igihugu cyacu ntashobora kwishimira cyangwa se ntashobora kwihanganira kureba ahantu abantu bakomeza gu comekwa n'iminyirijyane za katarizeri bacomeka comeka utuntu bacomeka comeka utuntu uyu ntago bibaho ntago bibaho banyarwanda banyarwanda muri komenti umuntu yumva ko ibi bintu byakomeza abantu bagakomeza gutyo bagakomeza bagashyirirwamo utuntu tw'umunyu n'utundi turi ingushyo kugira ngo iyi bifu ikomeze bakomeze bagaburire abantu bo kuri yutube byandike muri komenti na none umuntu wumva ko byahagarara bino bintu yandike muri komenti ati rwose ibintu bihagarare twabirambiwe si mvuze ko nanjye ntari bubone viyuza ni nayo mpamvu we na gukora kino kiganiro ndimo ndirira n'aka n'agafenesi ariko njyewe ntago ari byo mbacaka kubara njyewe ntago ari byo nta ba ai iyo tageti yanje yewe rwose muzanabindinde iyo ujaba buri munsi ajya una ku biganiro nkibyo yo nta ari ibiganiro byubaka nai bianta ai ari ibiganiro byinshi cyane ari iao byinshi cyane aao byinshi ari abantu birwa akwiyeukaantwabshy buri munsi ku kuwundi bakabeshya ko mu mugihugu cyacu cy'u rwanda abera ubwicagi bukaze bakabije mu gihugu cyacu cy'u rwanda hari abantu bashimutwa hari abantu babuzwe uburenganzira hatari ubwisanzure mu kuvuga hatari iki abo ni abantu bagakwiye gusubizwa ni abantu bagakwiye kwereka ibyiza by'igihugu cyacu kuko nta muntu utabizi iyo ni kontenti wagakwiye gukora agapfana kuza ngo uze gusa uvuge matiku amateku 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 uteranya abantu debeni ashobora kuba yaravuze gutya kubera ko bruce maryo ari gutya ibyo ntabwo ari ibintu bizima mureba izindi kontenti mukora aho rwose muba mwakisha hari ibintu byinshi cyane urubyiruko twakora kandi tukabona amafaranga kuri yutiyubu ntabwo kuza guteranya abantu aribyo bishobora kuba byatuma ubona amafaranga abaganga nibo babuze ngo neda mukwani kontenti ni nyinshi ikinyamakuru igihe cyanditse inyarwanda ziba zanditse ushobora kugenda ku nyarwanda ushobora kujya ku gihe ugasoma amakuru ukaza ukayaripotinga mu buryo bwiza ariko utarinze kujya kubeye hari nk'inkuru ujya kubona ukabona titire yayo ngo the ben none hebe nakoreye bruce Berodingo biteye ubwoba ukahafungura inkuru ukajya kubukuma umuntu arimo mu busa nyine umuntu w'umugabo ufite imyaka igera kuri makumyabiri na kuzamura aricaye avuza ubusa nyine avuza ubusa d a z avuga ubusa koko abantu babagabo tujye twicara tuvuge ngo runaka sinya numva ibiganiro byo kwa kabuga ubusa mbese tugerageze tube porofesiyoneri gahisi tugerageze tube porofesiyoneri ibyo bintu byo kugira ngo ubyuke mu gitondo bruce merida yiryamiye n'umudamu we demeny nawe yiryamiye n'umudamu we ibereye no mu kwezi kwa buki utange uruhimba inkuru kugira ngo wowe winjize amafaranga ntago aribyo ntago aribyo bafite indirimbo nyinshi cyane bagiye bakora ushaka kubakoraho inkuru wagenda ugafata inkuru amaso ku maso ugafata indirimbo za brunsi melody za sinya n'izindi ukagenda ukicara ukazikora hano n'ibiki byose bafite ibintu byinshi cyane bagiye bakora ariko ibyo kubakoraho ibintu bimeze nkaho ari ibyo kubacamo ibice ntago ibyo ngibyo rwose ibyo ngibyo nta muntu ubishyigikiye nta n'umuntu ushobora kuzagushyigikira nimba wumva ko aribwo bwenge nyine ngo warushije abandi kubera ko wenda wowe izo nkuru wenda wazikoze ushyizeho na titire ikabije cyane ukabona biguhaye viyuzi ukumva ushaka kwikomereza muri uwo muge ni nako abantu benshi cyane barimo barakora muri ino mezi kubera ko yaje agakora inkuru avuga ngo mage nadebe ni noneho baricanye n'ibindi byose akabona bimuhaye viyuzi yashyizeho n'igitamuneri gikanga abantu ati dore inkuru ngiye kujya nkomeza gukora n'izi ngizi mu gitondo akabyuka ngo Bruce yabwiye inshuti ze noneho ko de bene gutya na gutya gutya na gutya ega nabo ni abantu bafite imitima akenshi na kenshi baza gusubiza bagendeye ku iryo binyoma nyine mwagiye muhima nawe ni umuntu afite umubiri wabo afite umutima aragenda nawe akicara akavuga ati uyu muntu ibintu ashobora kuba yarabivuze koko reka agendeye njyewe ngo hari ikintu kimwe gisigaye cyaranacitse hari ukuntu mu rwanda batakibona umuntu w'umuhanzi nk'umusitari ukomeye kera twabagaho tutazi ahantu abahanzi bataha tutazi niba umuhanzi ashobora kuba arya twabaga twumva umuhanzi ari ikindi kintu gikomeye cyane ariko ubu ngubu ko babona cyane kubera ko birigwa nabo na basigaye bumva nyine nawe ari umuntu usanzwe uri aho ngaho umuntu akazana agatelefoni akagatereka aho ngaho agafata ikiganiro akiyaporodingira akavuga ibyo ashaka akumva nawe ngo yabaye umunyamakuru eeeh mpombisema nibyo mvuze ndabivuze ubwo nyine we yumva yumvise urakararakare ariko ikintu mbabwira umbabwiracyo rwose ibi bintu kuri aba bahungu mugire mu bitandukanye bakora imiziki niyo twabamenyeho ubishaka zakore podcast ye nawe nashaka ajya agenda yicare nk'ukuntu yicaye nawe yivugisha anisubize ariko bave mu matiku nabo babakure mu matiku bo ntabwo bafite amatiku ahubwo abantu bashaka kubazana mu matiku no kubatandukanya